Kayitesi Oster uyu we turanaziranye ni person twarakoranye ubutare yari umuyobozi wa kaminuza nyikorera hari uburyo twakoranye ndamuzi no mama w'umuhanga cyane umwe mu banyamategeko bakomeye igihugu gifite kuwa Mimoza ministre wa siporo ndamwubaha cyane ariko simbatinda ndagira ngo mbabwire amagambo atarenze abiri cyangwa atatu niba mbwira aba bayobozi babiri kuko nzi uruhare rwabo mu kuba Rayon Sport imeze uko imeze irahiri sibyo ndabisabira enough is enough igihe kirageze ngo mwongere mwicare musubire mu byo mwakoze mukosora amakosa arimo kugira ngo ekipe y'abanyarwanda yongere ibe ekipe ibateye ishema ibashimishije igihe kirageze ngo mwicare mubitekerezeho mu nshingano mufite mutekereze task mwahaye n'umuyobozi mukuru w'igihugu wacu dukunda president nyakuba president Paul Kagame inshingano yabahaye murebe niba koko nta makosa yabaye mu gukemura ikibazo Rayon Sport yari ifite mufite ubushobozi mufite imbaraga zo gucecekesha umufana wese wa Rayon n'umukunzi wayo waba ufite agahinda mu mutima ariko bantumye abashoboye kongeraho ngo enough is enough igihe kirageze ngo mutekereze kuri iyo kipe y'abanyarwanda ko ari kipe abafana bakunda ari benshi mugerageze murebe ntago mwaba murimo mubabangamira ese mufite inshingano zo kubangamira abanyarwanda cyangwa kubashimisha nicyo mwatumwe ese muriteguye ko mu kwezi kumwe cyangwa n'igice imbere aha muriteguye mu gihe umukuru w'igihugu yazagera Inyanza agahamagara ati muraho Rayon Sport muriteguye niba musubiza bati nta mibereho babisubiza murabyiteguye oya ntago babisubiza ni uretse wowe wenyine ariko abandi bose nyanzira kaduciye mu ijambo karenze navuga ko azajya twemerera nange ndi umunyenyanza nange ndi umunyenyanza nange ndi umunyenyanza nange ndi umunyenyanza hari kuba hari indi diskuru yo hataza kugira abantu bakomakomye muri Rwanda Day yeruka kubera i Washington ho muri Leta Zunze za Amerika abantu baragiye kubaza icyo kibazo kihura neza iyo umuntu agisasira kikagera kuri urwo rwego izi nzego ntago ziba zara bitegetswe ahubwo cyangwa se hari ukundi kuntu byavuzwe byasobanuwe ibindi niyo mpamvu rero ntacyo idashoboka yeme icyo ndi mu bantu bafite ishyaka ry'ikipe fite amajwi hano amaho ejo ibiganiro bakoze ibyo bavugiye kuri mikoro abafana barayo byose birahari nubishaka ndabigukenera icyo batekereza ku ikipe yabo niyo ni reality ihari nta muntu n'umwe ukunda rayo wakwicara muri stade ngo aterwe ishema n'iri ya Rayon Sport yabonye ikurwamo ku mukino yateguwe ku bintu yategujwe ku mafaranga yahawe ku bitangaza byitezwe igakurwamo n'ikipe Bugesera nkunda ariko irimo idahagaze neza imirwano no kumanuka ikaguteguza ikakubwira iti ibyo twakoze muri 2013 turabisubiramo ukaza ikabikora ni ikimenyetso cy'uko nta mibereho umukuru w'igihugu nabaza ati muraho bareyo bagasubiza bati nta mibereho abo bayobozi bariteguye kuzabisobanura hari amahirwe ko bakemura ibi bintu inzira z'ikigendwa kuko imyaka itatu ine mu mupira ni myinshi ndabasabye abareyo barabasabye nimubashakira igisubizo kitari iki icyo tukiveho shyiraho iyi foto ndagenda ngo iyi foto imwe imwe uyishyire kuri YouTube tujyane neza manifi ntuze ku nkoroba shyiraho iyo foto ubwo turangije nyakubahwa minisitiri ndetse na Oster Kayitesi Dr. wa RGB iyo foto irihe ni ifoto ya Paul Muvunyi mu gihe arimo ayishyiraho Paul Muvunyi ntabwo ari izina abareyo
wavuga ngo ntibarimenye. Ndashaka kuguha ubutumwa nyakubaho. Umaze imyaka irenga itatu wihishahisha abareyo batakubona. Kandi urayikunda, urabizi kuyikunda. Paul Muvunyi, amafaranga wari ufite Rayon Sports igera mu matsinda, mfite amakuru ko yikubye inshuro nyinshi. Ntabwo wabuze icyuha Rayon Sports uyu munsi. Paul Muvunyi, ufite hoteli mu Kagera, ufite hoteli mu Kinigi, ufite hoteli ku Kibuye, ufite hoteli, ufite hoteli, ufite n'ibindi. Igihugu cyaguhaye. Nubwo nawe wabikoreye, ariko igihugu cy'umutekano cy'amahoro urabizi neza. Paul Muvunyi, ufite hoteli mu Kagera, nayigezeho ubwanjye, hari kaburimbo igera mu nzu, hari amazi n'amashanyarazi utashyizeyo, igihugu cyashyizeyo binyuze mu mukuru w'igihugu. Urabizi neza. Urimo urahemba umukuru w'igihugu kubabaza abaturage be abareyo. Akora iki se? Haguruka. Haguruka, ufite ubushobozi, ntaho utagera, usabe kugira icyo ukorera Rayon Sports, urayikunda kandi ufite ubushobozi. Singutindaho ubutumwa. Icyo kintu se babukunda iki? Azana amafaranga aza yikoreye ajyane ku biro bya Rayon. Byari tayari. Azi icyo yakora reji. Ahaguruke ubuyobozi buveho. Ni mukuru. Akureho azi icyo yakora, azaho yanyura. Azi ne. None se nabisobanuye, navuze ngo niba umukuru w'igihugu yaramuhaye umuhanda ugera kuri hoteli, akamuha amashanyarazi n'amazi aho hoteli iri, uyu munsi kabiri nyabagendwa mu nyungu z'igihugu mu miyoborere myiza, uyu munsi nagera hakumanga n'ibindi yabigeraho abishatse, abishyizemo ubushaka. Uje hariya kuri village urugwiro, uje kwa Codiance usobanura ibibazo byawe, kuko urabizi, utange n'umuti cyane. Ubwo si nk'iyo shyiraho iyo foto kare ibyo mvuga biri muri ibyo. Yitwa Tadeyo. Tadeyo twagira Yesu. Mukire cyane. Abuyobora hariya ku Gisozi ni abanyarwanda muradarwa. Amafaranga urayafite menshi, ikarori iravuze ubuhari rinjira buri munota. Mumbabare, ndababwira uyu munsi ntacyo nciye ku ruhande. Ufite amafaranga menshi, umaze imyaka itatu irenga wihishahisha abareyo batakubona. Abakugiriye icyizere ni abanyarwanda aho ngaho ku Gisozi. Business ukuru zikorera mu Rwanda. Nta muntu ugufite ikibazo mu bayobozi bayobora u Rwanda. Bakigufiteho naho uri ntiwahayobora. Garuka muri Rayon Sports ufashe. Utanga amafaranga. Umuyobozi uriho niba utamwemera umukureho, ushyireho undi ufatanyije n'abandi. Mufashe Rayon Sports isubire aho yari ikeneye kubiri. Ntabwo ahiri ari ikwiye kubiri. Harundi se ngo nawe bamuvuyeho. Karenze ko yari yamavubira. Cyane. Kiraho uwo nguwo. Sadati Munyakazi urabizi. Sinakwemera guyobora Rayon kubera ko nta mafaranga wari ufite. Uyu munsi igihugu cyiza cyaguhaye platform, cyaguhaye amahirwe, ukoresheje ubuhanga bwawe, ukoresheje ubwenge bwawe n'ibindi byose n'ubuhanga muri business, hari aho ugeze uyu munsi. Miliyoni 10 uhareyo ntacyo zahindura, uri wenyine. Ariko muri 10 mushobora kuzitanga, hari icyo zahindura muri Rayon Sports. Ndabizi neza kuganira nabo, ndabizi kugera aho ugera. Gerageza. Ubushobozi urabufite uyu munsi Sadat, ufite amafaranga, umeze neza. Fasha Rayon Sports mwongere mube. Naherekeze Muvunyi rero bajye kugira ibyo bakora mu Rugwiro. Oya, bakodiance nyine. Twagiye. Sadat yavuyeho. Uyu yitwa Prosper Muhirwa. Prosper Muhirwa ufite amafaranga, ukunda Rayon, ibyo ntawe ubishidikanyaho. Urihisha iki? Ko nta gihugu kiguhiga, ko nta kibazo ufitanye n'iyi leta, ko nta muntu ukugendaho. Urihisha iki waje ugafasha Rayon Sports? Igihugu hari icyo cyakwimye?
ntabwo ucuruza imyuka ntabwo ejo bundi inama y'abaminisitiri yaguhaye yagusohoye ntabwo yasohotse mu nama y'abaminisitiri uyu nguyu bamuha ngira ngo ni laboratwari y'ibutare y'ibutare ngira ngo ibutare ndibaza ari heri n'igihugu ariko iri ibutare ndumva iri ibutare kuko akora uruganda rukora oxygen nta kintu na kimwe igihugu kitamuhaye cyamuhaye amahirwe arakoresha ubwenge bwe ameze neza ndimo ndakubwira ngo ngira ngo ni inama y'abaminisitiri iheruka niba atari yibanziriza Prosper Muhirwa yasohotsemo yemerewe kumanaginga laboratwari y'igihugu nta gihugu nta kibazo ufitanye n'igihugu gute wihisha nde waje muri Rayon Sports ukayifasha ko amafaranga uyafite ni gute umara imyaka itatu uvugira mu gipfunsi ubabaye iminkanyari washaje ejo ndi twarawe mbona Prosper yashaje kandi Prosper ni umuntu ubuzima bwo wasangaga ari Rayon Morale yarayihoranaga kufite amafaranga uri hisha iki basanga arashajishijwe n'izo nshingano nshingano oya ntagarizo nshingano rigize sajisha umuntu ta Morera yamusajishije ubwo nawe uyagiye ubwo nawe namuvuyeho gacinya chance den ubushobozi afite ubushobozi ushobora kubuta muheruka bwinshi cyane ndakubwira amakuru mfite imihanda arayambika amatara hirya no hino mu gihugu ameze neza harabyo yayo harabyo n'amafaranga arayafite ako ku mafaranga arayafite ntabwo muheruka baramubyaye ntabwo muheruka ariko harayafite yagiye buryo mugeranya namwe muri aba ngaba warumaze kuvuga sindimo ngereranye ariko nzi ko buri wese mvuze hano afite ubushobozi bwo kugira icyo akorera Rayon Sports gacinya afite ubushobozi ijana ku ijana bwo kugira icyo uguti gacinya afite ishyaka ijana ku ijana ryo kwa afite n'amafaranga yarwanira intambara zose yajyamo afite n'amafaranga kandi menshi yagira icyo akora kugira ngo Rayon Sports ibitarahire kandi uturetse n'amafaranga plus ubwenge bw'umupira nuko usobanukirwa na experience hari icyo ubutumwa na message ayiyobora niyo yari afite hadasanzwe reje ariko yari agize kubana kwegeranya abandi bakagira football understanding ye irakenewe yahujwe abagabo bose bari kumwe yabafashe abo ni bake muri benshi biswe ibisambo bagenda barungurukira mu madirishya byitwa ko bari mu b'imbere muri reyo utabona muri Rayon Sports ubwo arabandi nabo utabwiye nk'uko abandi benshi sinabavuga barwagacondo ni benshi shyira iyo foto nagejeje gushaka ifoto bahuriramo benshi bari muri match ariko iyo nabonye ngira ngo iragerageza kuba harimo benshi Saidi bari muri Amerika n'abandi byagenze gute ngo muhunge Rayon Sports ninde wabirukanye muri Rayon Sports ndabizi neza nibyo barabirukanye bavuze ko muteze ibibazo muri reyo mudakenewe muri reyo izahabwa amafani kreba azajya atanga bibiri ariko ntago byakunze byarafeyirinze kandi ni byiza ko abantu bemera ko ibyo bintu byafeyirinze babyemera inzira z'ikigendwa bagira icyo bahindura iriya stade umukuru w'igihugu arimo atwubakira izabamo ubucurama ntago izabamo abafana b'umupira iyo foto iyo ingofero simubona neza uriya ni madamu dr Diane Gashumba akiri mu Rwanda atarajya kuba ambasaderi uwo ni muvunyi uriya ni Haji uriya ni mzehe ambasaderi munyabagisha uriya hirya ni Fred uriya ni Gacinya hejuru ni Kamayirese hejuru ni Gihozo ngira ngo niba ndeba neza uriya ni Ndagije harimo abo ntabona uriya ni Tade uriya ni Prosper uriya ni Edouard uriya ni Gakwaye mwagiye muba mu Rwanda umwahagurukiye rimwe musaba ibintu barabibangira ndababaza simbabwiye ngo munsubize nimuhari ariko mubitekerezeho uri kubarotorera oya ndimo ndabaha ubutumwa ngo igihe kirageze enough is enough Sadat
bagerageza kumukuraho bikanga bikarangira bigenze gutyo barahagurutse barandika barasinya bajyana muri RGB bagira batyo bati kipe yacu uyu munsi byagenze bite kuki batabikora kuki batandikira RGB kuki batandikira ministeri ya sport kuki badasaba ko abanyamuryango ko bayikunda kuki batabisaba ngo bavuge bati no turababaye bihagije dukeneye icyo twakora mu kipe yacu dufite n'ubushobozi bwo kugikora kandi nta ushidikanya kuba tuyikunda muduhe umwanya dufashe ikipe yacu turayikunda hanyuma babyangirwe noneho hano twicare tuvuge tuti ntacyo batakoze ariko kuvugira mu matamatama kuvugira kuri telefone rwihishwa muri hishiki ntago mubihiriza abafana bareyo gusa murabihiriza abanyarwanda bose murabihiriza isi yose Rayon Sport ni ikipe ituma umupira w'u Rwanda ushyuha ukomera ni ikipe ituma ikipe y'igihugu ikomera ni ikipe ituma igihugu gishyuha kiryoha Silver Plane ntago mwihemukira gusa murahemukira n'umupira murahemukira n'abandi muhaguruke abo bayobozi n'abantu ntago ministri mimoze mwamujya imbere ngo mubwire tiranya kubahwa wadusabye kujya ku ruhande turahajya ariko ibyo watuzaniye twarabibonye dufashe bihinduke nyakubahwa umuyobozi wa RGB wadusabye kujya ku ruhande twarahagiye ariko twarabibonye igihe kirageze ngo mudusubize uburenganzira ku ikipe yacu natwe tugira umusanzu dutanga ntacyo twigize dukora kibi muri ikipe niba ari icyaha cyo guhangana cyo gutwara ibikombe cyo kugera mu matsinda turakemera nta kindi cyaha nyakuba umuyobozi wa RGB yaravuze ngo twasanze kuri Rayon Sport ngo konte ngo hari ibihumbi bibiri uyu munsi ugiyeho wasanga ahangaye ko byibuze hari ibihumbi bibiri ikipe yagiye mu matsinda uyu munsi ugiyeho wasanga ahangaye ko imaze imyaka iniyobowe neza ihemba ku gihe ifite ibiro uyu munsi ugiye kuri konte ya Rayon wasanga ahangaye hari umunsi n'umwe rero yigeze yunguka iricara igabana inyungu dividende buri munyamuryango araza bamuhaye yigeze bibaho muri reyo bagabanaga ibyishimo bagabaniraga gukunda ikipe yabo bakanyurwa ntago bigeze bagabana amafaranga nta kibazo cy'amafaranga abakunzi ba reyo bigeze bagira fan club zari zigeze aho zikontribuye miliyoni 60 zirenga buri mwaka buri sezo ndabasabye navuze kuri reyo kenshi sizanongera pe ariko umuntu wese wari wicaye muri stade ejo yabonaga ko ikipe iri mu kibuga iteye ikimwaro kandi nta yindi mpamvu si Patrick utazi kugura abakinnyi si abatoza b'abaswa si n'ubushobozi ntihagire ubabeshya n'ubushobozi Rayon Sport ifite ikibazo cy'ubushobozi ntabwo ikiriya Rayon Sport yiba umukinnyi nijoro ntabwo amafaranga yarayo yabaga kuri konti yabaga mu mifuka yabo barahamagaranaga saa sita z'ijoro amafaranga akaboneka niko ikipe y'abafana bigenda barunganira bunganira sikoro bunganira n'abandi bafatanyabikorwa ekipi ikabaho ritayadi ararengana nose nta butumwa agenerwa ritayadi ritayadi ubutumwa ni bumwe yagombaga kuba ubutumwa ni bumwe yaragerageje ibyo yari ashoboye ariko ntiyashobora Rayon Sport ibyo ndabimusubiriramo ntiyashobora Rayon Sport icy'ingenzi yari gushobora cyaramunaniye ni ukugerageza kwegeranya abo bantu bakibona muri reyo bakayifasha ntiyabishoboye byaramunaniye niyegure niba akunda Rayon Sport koko nk'uko bivuga kuko ntazigera ayishobora adafatanyije n'abandi bayikunda bafite ubushobozi ntabwo Rayon Sport azayishobora ari kumwe na Kelly na Sadati na Furaha na Karaveri na Ndagije ntibazayishobora Karaveri Esperanza ntabwo bazayishobora Karaveri Esperanza tunamusuhuza cyane uko niko kuri uwo kubabaza ihangane ntibazayishobora icy'ingenzi cyari ukugira ngo bose bahure bayibonemo bayifashe byarananiranye niyegure otherwise azaba arimo arushya iminsi gusa ababaza abafana nta kindi ntabwo azayishobora ntabwo Ritaya adafite amafaranga yo kugura abakinnyi buri mwaka ngo yifate wenyine agura umukinnyi wa miliyoni 30-40 ntabwo azabishobora nta n'uwamugira iyo nama barayateranyaga ariko ubu ntibikunda baragura abakinnyi bizanye baragura abakinnyi badahembwa baragura abakinnyi b'amafaranga abiri b'ubuntu ntabwo Rayon Sport yakomera muri iki kinyejana umukinnyi wizanye ntabaho
za perezi zagenda zigatanga miliyoni 50 zigatanga miliyoni 40 stiru bikanga wowe urazana umukinyi w'igihumbi ngo ni wowe uzakora ibitangaza ntago bikunda ndabashimiye kutanca mu ijambo ubutumwa bwanje no ubutumwa natwe twari tubukeneye ariko haraba tutumvise muri kugo bajyanye muri ayo mazina ni izina wivuze muvunyi bwo hari cyo buvuze na barwa gacondo nabandi na baruhamya mbuga nabandi sinabavuga bose n'abakiri bato bose bafite ibyo bakora buri wese mu bushobozi bwe bamushimire Claude ba bose bari abajene bakizamuka ba tutakibona wa undi wo muri banka bajya kaguriza equipe ninde Jean Paul kwa Toforo nabandi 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 bari bagiye ariko ni njye responsible ndumva ari hatari ni hatari ni hatari gusa hari ikintu Karenzi akomeje mu kanya avuze ngo ejo ari bugesera areba mu kibuga buri kipe ahubwo sinzi ko utanarebye muri stade ngo ugarure nk'iyo foto nda n'urugero hari igihe warebaga muri stade gusa abicayemo n'ubushobozi bavugwaho bazwiho nibyo bakoze babareyo ikipe yakinnye ubwabyo bikaba byagutsinda garura ya foto magnifi nayo rero uyu munsi usigaye ureba muri stade rero yakinnye na rero nanone ukayibura hejo bundi bugesera kuri match batsinze muri championat umuntu nashoboye kubonamo wabonaga nka uyu mutari mu Nyamirambo yitwa Ndera uyu kandi abakurira impafi inshuro nyinshi amaze imyaka yose muri rero kwanza kuva namumenya Nyamirambo ari kuva migambi ukamubona nyine wabonaga rero yabaye ubutayo no muri stade suko mfobeje abantu baba bagiye babareyo ariko hari abantu bagaragara mu ireme ry'ikipe koko ku buryo babonwamo nk'igitinyiro icyubahiro ku ikipe ubushobozi ku ikipe abo bantu ntabahari uribona nyine ukabona ko kuri regional twagiye kubona bugese ryejejemo igitego tubona ritadaragiye ariko hari banundo ukabona nta isigaye nyine nababa ndi twavuga nk'abo bafura hasigara ari nyakano kuko ni furaha nawe wabona hari ibyo yashobora ariko bice cyane by'agatonyanga mu nyanja by'agatonyanga ku buryo fura ntabwo yabyimba Rayon Sports ntekereza ko n'uwamuha abakinnyi babiri bonyine ngo abamenye sezo yose nabyo byamugora byamuhungabanya ubwo rero Rayon Sports ikeneye abareyo koko kandi rumwe nk'uko Karenzi yabivugaga ariko igikenewe cyane ndi kukibona muri kontekste y'imyumvire imyumvire yihe n'imigenzereze uyu munsi hari ikintu Karenzi yaciye hejuru yavuze ibintu byiza hafi ya byose jana ku ijana ariko hari ikintu yaciye hejuru nge ndahamya ntashidikanya ko ikibazo Rayon Sports ifite uyu munsi tuvugana ni image yabaye projected yeretswe nk'inzego za politike z'igihugu z'ubuyobozi ikaba arimo ifatamo Rayon Sports ku buryo uyu munsi nubwo uri kuvuga ngo Yusta Kayitesi Dr. Najyo ngende yongeraho n'umuyobozi tunubaha na ministre wa siporo mpamya ko umwe ministre wa siporo mugihe azaba yaravuyeho tuzaba tuvuga ibindi ariko azaba umwe wa ministre wa siporo baferinze demonstration azayikora byananiye rwose wagerageje nawe ariko ukabona ko byanze byaranze umupira biranga muri nationale biranga mu federasiyo biranga ahantu hose ibyo twova ngo yagendera ngo byagenze n'iza nama zagiye zitegurwa ariko izo nama n'undi zahozeho zizanahoraho ariko ku kijyanye na morale ku kibuga n'umusaruro mu mafederasiyo no mu bakinnyi mu marushanwa yariyo yose byaranze aho ubihuri ugerageje kubihuriza na ministeri ntabwo byakunze n'abayobozi ba siporo ariko ikintu bagomba gukora Karenzi yabasabye kuko iki kibazo umukuru w'igihugu yakigejeje kuri minister wa siporo ariko ubwo na Kayitesi cyarimwe uyu waragibi nkaho cyagendeye rimwe nuko minisitiri wa siporo ariwe nyine bivuga ngo niwe ubiramutswa ibijyanye na siporo ariko umunsi Rayon Sports ijyanwa muri aragibi yari yahinduriwe imyumvire n'imibonerwe uko ibonwa igendamo nk'uko ibibazo byo bibonwa nk'uko hakemuye ikibazo cya PS Mbera kuri yashwanyutsemo ebyiri bakagira uko babikora cyangwa usanga muri ADPR hajemo ibibazo yagiye muri context nabwo yagiye nka esprit sportif yagiye nk'uko wakemura ibibazo by'idini cyabyishyaka cyangwa by'ishyaka kandi mu by'ukuri siyo Rayon Sports siyo sport icyo rero mbona aba babyeyi babiri beza cyane turi kubona hariya ba
bagombye kwogera zanze nibo bakagufasha ya mbere kuko biragoye barabagabo twavuze bose n'abagabo bihaye bafite uko babayeho cyangwa abana bayeho bazakomeza no kubaho nababo babaho ntabwo ari abantu ho gusuzugura gutya kuko barasuzuguwe pe izinze aba bantu ko ari babiri uhagarereza nzego basuzugwe bano bagabo ku rwego rw'uko basa n'abagezeho basa n'abashaka kubazinura nuko bigoye kuzinuka ikintu wabayemo ubuzima bwose ufata nk'igice cy'ubuzima izinze goro z'abasuzuguye bamwe zikabohereza muri ara muri ribu nizo zaga kufasha ya mbere zibagaro zikicarana nabo kuko umuti wihuse umuti wazanaboneka risoje kumara imyaka 50 cyangwa 40 hakazaboneka umuti wundi ariko si wo bareye bakeneye umuti wihuse umuti rero wihuse uri muri aba bagabo n'abagore ndavuga abo ngaba turi kubona bakabegera bakabaza none uko twarirebeye bakemera ku muntu wese araferinga kuba uri mu rwego rw'ubuyobozi uyoboye RGB binagenda neza uhabwa n'amanota ntabwo bivuga ko ibintu byose uri perfect nta muntu utakwibeshya muntu wagishobora gufata ikintu uko kitari cyari ni nacyo kintu ugiye mbashinja agize kuko ari ebyiri ministeri turebe mu ndorerwamo ya ministeri ndetse na RGB bibeshye ku kibazo cya reyo bagifata uko kitari cyo.